uyu munsi dufite icyigisho gikomeye kivuga ngo kwiyoberanya. Uyu munsi dufite icyigisho gikomeye kivuga ngo iki? Iki cyigisho twagitangije indirimbo y'116. Reka rero twinjire muri cya gitabo bamaze kudusomera muri Mariko igice cya 11 umurongo wa 13, maze turebe iki cyigisho uko kitubwira. Yesu avuma igiti cyitwa umutini. Umutini ni ikibuto, ni igiti kigira utubuto dutoya ariko turyoha, gikunda kuba mu bihugu bya Israeli ndetse n'ahandi. Ariko kandi umutini ni igiti gishobora kugaragaza ko cyeze mu gihe cyo kwera kwacyo, ariko kandi kikagaragaza ko kiteze mu gihe cyo gutera kwacyo. Yesu rero igihe yigishaga abantu, yageze aho abigishiriza ku giti cy'umutini. Bwari bukeye, hari mu gitondo, bari bamaze kuva ahitwa i Betaniya. Yesu yaramaze gusonza ndetse bikomeye, kubera ko yaramaze kugenda urugendo rurerure atarya atanywa. Maze igihe yaramaze gusonza, birumvikana yagombaga gukenera ibyo kurya, yagombaga gukenera n'icyo kunywa. Nta kindi yari kwifashisha uretse kureba ahamuzengurutse. Maze arebye ahamuzengurutse, arareba abona igiti cyonyine cy'umutini. Izi mbuto zari imbuto ziribwa zidatetse kandi zari imbuto ziryoha. Yumvise ko abonye igisubizo cy'ikibazo yari afite. Maze amaze kukibona, abona ari igiti cyiza cyane gitoshye ndetse kimeze nk'icyo gusoromwaho imbuto zo kurya, maze agashira inzara yari afite. Maze ubwo yateraga intambwe, agatera intambwe, nimumurebe iyo shusho, nimuyirebe maze muyikure nonaha muyijyane mu gihe cya Yesu. Atera intambwe gatoya, arongera atera intambwe, maze ageze hafi y'igiti aracyitegereza neza, abona igiti kiri kumubeshya, abona nta rubuto rukiriho. Uyu munsi njye nawe dufite imbuto cyangwa turatoshye. Amaze kubona nta mbuto zikiriho, ibyakurikiyeho yarakivumye, ndetse avuga ko ku murongo wakurikiyeho arawubwira ati, ubu muntu ntakarye ku mbuto zawe iteka ryose. Abigishwa be barabyumva. Igihe yavumaga icyo giti, abigishwa be barimo babyumva. Uyu munsi nanjye nawe, iyo tudafite imbuto zikwiriye abihaniye, Yesu yaravuze ngo niba udakonje cyangwa ntubirengeye kugenza gute? Maze iyo urebye neza mu gihe cyacu, mu gihe dusohoyemo, ukabikura mu gihe cya Yesu, mu gihe cya kera, ukabizana muri iki gihe cyacu, ushobora gusanga natwe abantu tugira kwiyoberanya. Nk'uko iki giti kiyoberanyije imbere ya Yesu, ushobora gusanga natwe uyu munsi tugira kwiyoberanya. Reka mbabwire, iyo turya n'iyo tunywa tugira kwiyoberanya. Maze tukarya ibyabuzanijwe, tukanywa ibyabuzanijwe, ibyo Yesu yatubujije, maze tukabirira aho abantu batatureba, maze tukagira kwiyoberanya iyo turya cyangwa iyo tunywa. Icya kabiri, igihe turi kurambagizanya hagati y'abasore n'inkumi tugira kwiyoberanya. Maze umuntu agakunda umukobwa, maze n'umukobwa agakunda umuhungu, ariko kubera ko atazi neza ko uwo muhungu azamumenya, akagira kwiyoberanya mu gihe bamaze kumenyana. Ariko isomo riratubwira ngo ntabwo dukwiriye kwiyoberanya. Maze bagakundana, maze igihe cyo gushyingirwa cyamara kugera, maze umusore akaza kubona ingeso adashobora kwihanganira kandi ubukwe bugiye kuba, kubera ko umukobwa yiyoberanyije imbere y'umuhungu.
maze n'umuhungu nawe bikabuko akiyoberanya imbere y'umukobwa umunsi wo gukora ubukwe, maze umusore akaza kubona cyangwa umukobwa akaza kubona ingeso adashobora kwihanganira. Igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi cyitwa Inama Zigirwa Itorero kiratubwira ngo igikwiriye ni ugusesa amasezerano y'ubupfayongo mbere y'uko ufatwanwa mu biganza n'uwo mugiye kubana. Haleluya, muvuge ngo amena. Igihe cyose wamaze kuvumbura ko umukobwa yakwiyoberanyijeho, igihe cyose wamaze kuvumbura ko umusore yakwiyoberanyijeho, bona nubwo mwaba mugeze imbere ya pasiteri ntimukwiye gufatanwa hehe? Mu biganza. Upfa kuba wamaze kubona ingeso utazashobora kwihanganira, ukwiriye kugamburura bikitwa ako kanya. Igihe rero umuntu yakwiyoberanyijeho ukabivumbura, ukwiriye gusesa amasezerano. Nshuti bavandimwe, hari igihe tujya twiyoberanya iyo turi mu kazi kacu, maze bakavuga bati uyu ni umunsi w'akazi kandi urabizi neza ko umunsi wo kwisabato utajya ukora, urabizi neza ko hari ibyo utemerewe gukora, maze kugira ngo udatakaza akazi ukabasha kwiyoberanya ugakora ka kazi ukigira umunyamahanga, nyamara kubijyanye n'isabato wari usanzwe uyiziririza. Icyo gihe tuba twiyoberanyije. Mwibuke igiti kiyoberanyije uko Yesu yakibwiye, maze mukomeze murebe natwe uburyo tujya twiyoberanya, maze tukicara ngo dutegereje agakiza, nyamara muri twebwe harimo kwiyoberanya. Nshuti bavandimwe, tujya twiyoberanya iyo turi mu nshingano z'itorero, maze umuntu akamara gusobanukirwa neza ko inshingano arimo zidahuje n'imyitwarire ye ya gikristo, maze umuntu ahatazivuyemo cyangwa ngo asezere agakomeza akazibamo yiyoberanyije, maze abitwa abatwigiraho, abatuzengurutse akaba ari bo babibona, bakabasha kuvuga ngo ese uriya muntu ko mumukoresha kandi ingeso ze zidahuje n'ibyo yakabashije gukora. Niba ubona wiyoberanya, izo nshingano ukwiriye kuzireka. Niba kubicikaho byarakunaniye, izo nshingano ukwiriye kuzireka aho kugira ngo ukomeze wiyoberanye. Bavandimwe, hari igihe tujya twiyoberanya mu mibanire y'abashakanye, maze umugabo akiyoberanya ku mugore, maze n'umugore nawe akiyoberanya ku mugabo, maze twababona bari kugenda mu kamodoka keza, twababona bari kugenda kuri moto nziza, wababona bari kugenda ku kagare keza baseka, ukagira ngo barakundana, nyamara umwe abeshya undi. Niba wabikoraga isubireho, Yesu arakwakira. Dukwiriye kubana nk'abashakanye tudafite kwiyoberanya, dukwiriye kubana twizeranye, dukwiriye kubana dufite umugambi wo kubaka ijuru rito, dukwiriye kubana dufite gahunda nk'iyo Yesu yashizeho igihe yari ari hano ku isi, igihe yakiraga abana bato akababwira ngo nimureke abana bato bansange kuko bameze batyo ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Babyeyi, nshuti bavandimwe, dukwiriye guhinduka tukamera nk'abana bato, ntitubashe kwiyoberanya. Maze babwire nanone ukuntu tujya twiyoberanya. Tujya twiyoberanya iyo twambaye umwambaro. Reka mbaye amasegonda 30. Buri muntu wese arebe imyambaro yambaye yazanye mu isabato uyu munsi, aje kuramya umwami w'ikirenga, umwami w'ijuru n'isi. Ngaho buri wese narebe, ahere ku mutwe ageze ku mano, arebe ukuntu yambaye. Ntihagire ureba mugenzi we, buri wese arebe ku myambaro yambaye, maze abashe kubwira Yesu ngo Mana, nambaye mu buryo buguhesha icyubahiro. Abagore, abakobwa, ni mwewe mufite uruhande runini rwo gucumuza basaza banyu. Abagore, abakobwa, ni mwe mufite uruhare runini rwo gucumuza abasaza banyu. Reba ikanzu wambaye, urebe n'ijipo wambaye. Nababwiye ngo ndigisha nk'umuyobozi w'icyiciro cy'umuryango. Bibiliya irambwira ngo menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo, azarinda asaza ataragenza gute. Nawe menyereza ubukristo bwawe inzira bukwiriye kunyuramo, kugira ngo Yesu azarinda agaruka utarabuvamo. Reba ijipo wambaye, nubona uri kureba amavi yawe,
ubutaha ntuzongere kugarura iyo jipo, irabidahesha Imana icyubahiro. Kubera iki? Mu muco wa Kinyarwanda, ntabwo ari no mu muco wa Kinyarwanda gusa, ndetse no mu muco wa Gikristo, nta mukobwa ukwiriye kugaragaza intege nke, nako intege ze, nta n'umukobwa ukwiriye kugaragaza amavi ye. Nubona wirwa ugaragaza amavi yawe, ndetse ukanageraho ubigaragariza mu rusengero, umenye ko uri gucumuza abasaza bawe. Kubera ko abagabo ndetse n'abasore ntabwo bajya bihanganira kureba ibice by'ubwambure bwa bashiki babo. Reba mu gatuza kawe urebe ya kanzu wambaye niba ihisha ibitugu byawe. Hari igihe tujya turengera tukanagaragaza ibice tutakwiye kugaragariza abasaza bacu. Niyo mpamvu umuyobozi w'itorero ahora atangaza ngo dukwiriye kuza twambaye neza. Iri ni itangazo rikwiriye kuba indirimbo yahararutswe mu itorero ry'Abadivantiste. Umukobwa uri hano cyangwa se umudamu uri hano, iyo uri kwambika umwana wawe, harya ubundi umwambika bihuje n'imyitwarire ya Gikristo? Njya mbabazwa n'ababyeyi bajya bambika aba bana batoya, bakabambika utwenda tudahishe amavi, utwenda tugufiya cyane. Uri kumumenyereza kwambara ijipo ngufi, ubutaha ntayazambara. Uri kwanga guhana umwana wawe ngo atarira, ariko reka nkubwire ko uzarira mu cyimbo cye. Harabo njya mbona ngo harya n'ubusirimu bugezweho, ukabona umubyeyi yafashe umwana yamujyanye muri saro, baramusuka bamushyiraho bya bintu byo kumujwigiriza. Ntabwo umwana ungana gutya akwiriye kwicara ahonda ikiganza mu mutwe. Nubwo n'abakuru tutabyemerewe, ntabwo ukwiriye gufata umwana nk'uyu ngo umushyire igishinge mu musatsi. Mujya mubona inshinge bacumye mu misatsi iyo bamaze gusuka, maze umubyeyi bikamunanira kwihangana kubera ko umutwe yawukanyaze, ugatangira kumurya agatangira gukomanga. Ibyo bintu ntabwo bikwiriye mu nzu y'Imana. Nshuti bavandimwe, dukwiriye kuba abakristo bakerebutse, bashoboye kuzubaka imiryango yacu myiza ejo hazaza, tugashobora kwigisha abana bacu inzira bakwiriye kunyuramo bakiri batoya, bakazarinda abasaza batarayivamo. Bavandimwe, amasaha nk'aya ngaya ndagira ngo mbamenyeshe ko dukwiriye kwibuka umuhamagaro wacu. Ntabwo umuhamagaro wacu ari ukuza mu rusengero, dukwiriye kuba dufite intego. Igihe cyose waje mu rusengero ukabona imibereho yawe ikomeje kuba nk'uko yari isanzwe imeze, nshuti bavandimwe, dukwiriye gusenga Imana yo mu ijuru ikaduhindura. Ntabwo umukristo nyawe aza mu rusengero uyu munsi ngo ingeso bamwigishije gucikaho n'ubutaha ku isabato azazigarure. Ibyo mbabwirije uyu munsi, ndabasaba ngo ku isabato ntazabona umukobwa wicaye ari guhisha ibiganza bye ku bibero bye. Ndabasaba ngo ku isabato itaha ntazabona umudamu wambaye ari guhisha ibiganza bye ku bibero bye. Nuhagarara ukabona intege zawe bari kuzireba, uzasubire mu rugo wambare umwenda mwiza. Niwicara ukabona amavi yawe bayatangariye, uzasubire mu rugo wambare umwambaro mwiza. Nusokoza ukabona ibyo wasokoje ni iby'abarara bo muri iki gihe cya none, uzasubire mu rugo ujye gusokoza nk'umuntu w'Imana. Nusiga inzara wagera mu rusengero ukabona abantu bagutangariye kuko wasize inzara, uzamenye ko uri mu nzira igana muri Gihenomu. Aya masaha nk'aya ndasaba ababyeyi, ndasaba abagabo, ndasaba abasore n'inkumi ngo mwimenyereze inzira mukwiriye kunyuramo kugira ngo Yesu azarinde aza tutarayivamo. See